Kuko mubibona rero turacyari hano muri Washington DC aho abanyarwanda byananiranye gutandukana. Nkuko mubibona hari abava muri Amerika, hari abava muri Canada, hari twebwe twavuye mu Burayi, hari n'abandi bavuye mu Rwanda hirya no hino. Hanyuma rwose turimo turasabana twananiye gutandukana. Ntabwo nshaka kuvuga amagambo menshi, nagira gusa ndeke aba bagabo bombi batubwire icyo batekereza ku minsi bamaze aha n'uyu munsi. Mbese twavuga yuko ari wo gutaha. Nkanjye nyirizina umunsi wasojejwe ejo, ariko kugeza ubu kuri iyi saha dutashye uyu munsi, bamwe barataha cyangwa bazataha ejo. Byananiranye abantu ni benshi, ndumva tunezerewe cyane. Twarananiye gutandukana. Nk'uyu nguyu ni inshuti yanjye, tumaranye imyaka myinshi cyane, twarabyirukanye, niwe urabizi ko twabanye. Ariko ubu ngubu tugiye gusubira mu mago iwacu, mu mirimo yacu, ariko dutashye twishimye cyane. Uko dutegereje 2024, ikizakurikira, dutegereje rwose kongera kwerekera icyizere mukuru w'igihugu cyacu, yuko icyizere yatugiriye nk'abanyarwanda natwe tugomba gukomeza kukimugirira.